Ndagarutse. Umva nkubwire aka kantu, umva nkubwire aka kantu mama, umva nkubwire aka kantu papa, umva nkubwire aka kantu wa musore we, umva nkubwire aka kantu wa mukobwa we, wa mwana we, waba ukuze, waba uri umwangavu, waba uri umusore cyangwa uri umugabo, umva nkubwire aka kantu. Mu gusenga harimo byose, ariko ibyo waburiye mu gusenga, menya ngo nta mugisha wari ubirimo. Ariko ibyo wabonye wasenze, uwo ni wo mugisha wawe. Haleluya! Ibyo wabonye wasenze, uwo ni wo mugisha wawe. Ibyo wasengeye ukabibura, Imana yabonye yuko nta mugisha ubirimo. Ariko ibyo wabonye wasenze, uwo nguwo ni wo mugisha wawe. Ibyo abandi bafite ntabwo ari umugisha wawe, ibyo ufite ni wo mugisha wawe. Abana b'abandi si umugisha wawe, ariko abana bawe ni umugisha wawe. Abagabo b'abandi si umugisha wawe, ariko umugabo wawe ni umugisha wawe. Haleluya! Akazi k'abandi si umugisha wawe, ariko akazi kawe ni umugisha wawe. Imana ishimwe, Imana ishimwe. Fata ibintu utunze, fata abantu uri kumwe nabo, fata abantu mwegeranye, ubabwire ngo: "Mwebwe muri imigisha yanjye," kubera.